Nyuma y'uko usohoye indirimbo, mu guhigahiga kwanjye nabonye status yawe, mbona wiyandikiye utuntu uri kwikinira, hanyuma abantu baza kukubaza ibibazo. Nanjye uyu munsi ngiye kukubaza ku bibazo bakubajije, hanyuma usubize. Tubaye honest, tukavugisha ukuri, unsubize, sibyo? Waranditse ngo: "Ba maso, ni icyumweru cyo kuvugisha ukuri, mbaza icyo ushaka." Nanjye ngiye kubaza icyo nshaka, ariko nkubaza ibibazo bakubajije, sibyo? Uri indaya? Gahise kanaza karavuga ngo: "Wa mukobwa wateye yanda mwaje kwikuramo birakunda?" Umuntu wabajije icyo kibazo yarakomeretse kabisa. Yarakomeretse. Yarakomeretse. Undi aravuga ngo: "None se iriya niyo banga cyangwa iriya ndirimbo wakoze ihome mu rugo iwanyu barayibonye? Ese niba barayibonye bakubwiye gute? Ese babifashe gute? Bakubwiye gute cyangwa babifashe gute?" Nkibaza, nkinavuga ibintu byabereye muri iriya video, hano hari uwakubajije ngo: "Nyuma ya video shooting, nyuma yuko muva gushootinga iriya ndirimbo yawe, Your West siko yitwa, nta kintu cyabaye na ririya shore?" Hey! Ni abakobwa bangahe wakunze ugatinya kubibabwira? Abakobwa nakunze? Ugatinya kubibabwira. Ndagusuhuje kandi nanone nguhaye ikaze wo gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Iyi ni Maneri Entertainment. Uyu munsi twakiriye umuhanzi. Ngewe nitwa Mr Bean, hanyuma wowe witwa nde? Kome Badman Ferry Nova. Okay. Ariko ku bahanzi ntabwo ari uko umuhanzi yivuga. Umuhanzi afite ukuntu yivuga, hanyuma tukamwumva. Sometime you got me emotion. Icyo utazi nukuri my passion. Ngwino give me your attention. Ndi muri meditation. I want you closer. Many time tukanabisoza. Wowe mama yajyaga yifuza. Mbaye ntagufite sinatuza. Yo, that's wagwan. Okay, ko ufite izina ryiza. Ferry Nova. Naryiswe n'abanyeshuri. N'abanyeshuri mwigana cyangwa mwiganye? Twiganye. Mwiganye. Uwo yarashoje? Narayasoje. Azarangira? Amashuri ntabwo arangira nyine, ariko na gatandatu narayasoje. Noneho indirimbo yasohotse ryari? Indirimbo yo West. Ya West ntabwo nibuka itariki, ariko hashize nabuze nk'icyumweru isohotse. Indirimbo ku makuru mfite iri kwica no twicayeho. Mandela Entertainment. Abantu bashaka kuyireba, wamanuka wajya muri mwa zino video, urayireba byanze bikunze ugahita uyibona. Ni indirimbo nziza cyane ku bantu bayitegereza banayireba, ni indirimbo imeze neza. Bien. Nyuma yo gusohora indirimbo wabonye izihe feedback? Nyuma yuko nsohoye indirimbo ndabonye feedback zimbwira ati: "Ewana, komeza, keep trying, keep move." Byose nyine, bose nyine bambwira ngo ati: "Twagukunze." Abambonye bwa mbere bakambwira ngo: "Twagukunze." N'abari basanzwe banze bakambwira ati: "Ewana, komeza kabisa, komereza aho ngaho mwana wacu." Maneri ni muntu ki kuri wowe? Maneri ni nka papa kabisa, ndamukunda cyane kubera ko amfasha ibintu byinshi cyane. Indirimbo yakorewe muri ihe studio, ikorwa nande? Indirimbo yakorewe muri M Records. Yakozwe na producer nde? Yakozwe na producer Ndabatangiye. Ah, arabatangiye. Niko. Okay, nyuma y'uko usohoye indirimbo, mu guhigahiga kwanjye nabonye status yawe, mbona wiyandikiye utuntu uri kwikinira, hanyuma abantu baza kukubaza ibibazo. Nanjye uyu munsi ngiye kukubaza ku bibazo bakubajije, hanyuma usubize. Tubaye honest, tukavugisha ukuri, unsubize, sibyo? Waranditse ngo: "Ba maso, ni icyumweru cyo kuvugisha ukuri, mbaza icyo ushaka." Nanjye ngiye kubaza icyo nshaka, ariko nkubaza ibibazo bakubajije, sibyo? Uri indaya? Oya, ntabwo ndi indaya. Kubera iki? Nta ndaya y'umusore ibaho. Habaho indaya Indaya n'igitsina gore muri make. Zisigaye ari indangamirwa bagufunga. Mbo ikibazo cya kabiri barakubajije: "Ari Imana n'umuziki, ukunda iki kurusha ikindi?" Imana ibanza imbere kabisa. Imana ibanza Imana imbere. ibanza imbere, kuko urumva nyine iyo ubanje no kubaha Imana ukanayikunda, n'uwo muziki ukaba ukora yanagufasha nyine bikagenda neza. Ko wasohoye video imeze kuriya, uteganya guhimba indirimbo ya gospel? Ah. Ni video imeze ute se? Abantu bajye kuyireba wowe, nabo baraza kunyibwira. Uvuze ko Imana ibanza imbere. Nakubajije kuyikunda nyine ikabanza imbere y'umuziki. Uteganya kuyihimbira cyangwa guhimba indirimbo ihimbaza Imana, gospel? Indirimbo zose guhimbaza Imana ni nyinshi. Ni nyinshi, ndi kubaza iyawe. Ndanayifite ahubwo, ubundi sibyo no Uranayifite, uteganya Ndanayifite. kuzaduha? Okay, noneho barakomeje barakwibariza, ufite chérie? Ah. Nta muceri mfite ariko. Ndi single. Ko wari wikirije? Ndi single. Hari akabazo kari buze kugerwaho hariya rero, ibya single ukaza kubishyira ku ruhande. None se kanikomereza. Gahise kanaza karavuga ngo wa mukobwa wateye yanda mwaje kwikuramo birakunda? Umuntu wabajije icyo kibazo yarakomeretse kabisa. Yarakomeretse. Yarakomeretse. Ubusa umukobwa koko araharira. Nawe Imana. None umaje kumakanira ko nta chérie ufite, hanyuma haza umuntu muziranye ukwibariza, ni status yawe, arakwibariza ngo wa mukobwa wateye inda mwayikuyemo cyangwa? Ubwo se n'uwo muntu ushobora gusanga tutanaziranye bya danger, atanazi na life yanjye ukuntu iteye. Nyine wasanga yarabajije ibyo yaratekereje. Ibyo yaratekereje akahemba. Yaratekereje. Nta nkuru ivugira ubusa ku musozi ariko. Ngo ibyamamare, ariko ngo kuba icyamamare bimubirisha ibyana, nta kibazo. Twikomereze. Undi aravuga ngo none se iriya niyo banga cyangwa iriya ndirimbo wakoze ihome mu rugo iwanyu barayibonye? Ese niba barayibonye bakubwiye gute? Ese babifashe gute? Bakubwiye gute cyangwa babifashe gute? Nge uwo muntu wanakimbazije, njye naramusubije. Akimbaje kuri WhatsApp ndamusubiza, mubwira ko ntabwo barayibona mu rugo. Mu rugo iwanyu ntabwo barayibona? Ntabwo. Niba bisobanuye ko iwanyu batazi ko uri umuhanzi? Oya, mu rugo barabizi, mu rugo barabizi, ariko ntabwo buri kintu cyose kigiye hanze ngo mpita nkubabwira ngo cyagiye hanze. Ntabwo mpita. Cyangwa ufite ubwoba kubera ibintu wakoreye muri iriya video? Niki cyabaye se? Abantu bo baraza kubireba, wowe ufite ubwoba biriya bintu wakoreye muri iriya video. Nta kintu cya danger cyabaye ngo ku buryo nyine ngo byatuma. None se kuki iwanyu utarayibereka kandi nta bwoba ufite? Eh? Nyine bazayibona kubera ko n'ubundi kugira ngo igere kure nuko hari abantu nyine babashije kugera gutuma nyine igera kure. Urumva nabo bizatuma nyine ibageraho bitagombye ngo ngere ngo nyibereke. Nkibaza, nkinavuga ibintu byabereye muri iriya video, hano hari uwakubajije ngo nyuma ya video shooting, nyuma yuko muva gushootinga iriya ndirimbo yawe Your West, siko yitwa, nta kintu cyabaye na ririya shore nuriya mu vixen urimo? Uriya mu vixen se? Sha, nta kintu cyabaye kabisa. Kandi mbisobanuye neza, ntabwo uriya mukobwa njye nari muzi. Ntabwo nari muzi, n'ubwa mbere nari mubonye. Ciri twagiranye nizo muri video gusa, nyuma yaho sinamenya, ntabwo yamenye aho nanyuze njyewe ubundi. Ntabwo yabimenye kabisa. Wowe nk'umusitari ntabwo yari kukubona? Ntabwo yari kumbona. Byari bikwiye ko mutanahura ariko. Gute se? Ngaho akabazo noneho k'amatsiko, mbwira unabwire n'uno muntu nkubaze nanibaza, uracyari imanzi? Ndi imanzi kabisa. Bihagazeho. Ndi imanzi n'Imana irabizi. Abadukurikiye nibo bakureba ibo mu N'Imana Rwanda. irabizi, na mama arabizi, bose barabizi. Ukivuga ku bintu by'ubumanzi, hano hari umuntu arabaza ati: "Brother, bro, utabeshye, utuvugishije ukuri, ufite aba ex bangahe?" Aba ex n'intuzi. Ni Aba ex ni bangahe ra? Kanumve, ushobora se si nka batatu. None se ko wavuze ko uri imanzi, aba ex bose mwatandukaniraga? Abo ba ex rero nkubwira ngo batatu, banza twarakundanye niga muri primaire. Uheruka gutera tukiri muri primaire? Ntabwo nari nzi byari byo muri primaire. None se wa mukobwa wakubwiye bavuze wateye inda, wayimuteye wiga primaire? Uwo muntu ari kuko ari kubeshya man, ari kubeshya, nta yavugaga ibyo atazi. Ampaye inka. Noneho hano hari uwabajije rero, arabaza ngo none se man, kuba umbeshya ngo urakenye kandi mbona usa nk'amafaranga, muri seri usa n'amafaranga? Ntabwo mbizi niba asa n'amafaranga, ariko uwo muntu akeka yarabeshye. Si ubu ngubu ko asa n'amafaranga koko ubu ngubu? Sindozi se byanga uba uhagaze. None se ubu ngubu ndebye mbona iminota ya 5? Eyi, arenga shamani, izi rinete wambaye zigura angahe man? Si nka 40 byibuze? Ntabwo waziguriye mu Bushinwa? Reka igenda. Ari mu Rwanda zahagara nk'ubw'ijana. Uwo muntu rero wambasaga ibintu ngo byo kuba ngo mubeshya ngo ndakinnye, ngo n'iki n'iki, amenye ko ntakize. Ntabwo niba yarashaka kumpa amafaranga, nayo mfite yo kumuhereza. None se uvuze ko ufite aba ex batatu. Iyo urebye mu ba ex bawe, ntawe urebamo ukibaza impamvu byibuze wowe waranamukunze? Ni ikibazo cy'umufana wawe. Ukibuka bati: "Se ubundi wawe nanamukundiye iki?" Esh, ntabwo yabura. Arimo? Harimo. Kubera iki? Ni icyo umubonaho ukavuga ko kitari gikwiye kuba wamukunze, iki gihe utamukunda? Ah, iki gihe se? Mm. Sha nyine ikintu mbona se muri iyi minsi cyangwa cya kera? Ikintu ubona muri ino minsi, uvuga ati yaba ari icyo gihe agifite ubu ngubu, ntabwo nari kuba nkimukunda, cyangwa ntabwo nari kumukunda, ntabwo namwemera. Ni igiki? Nuko yazanye yarashatse. Yarashatse. Nicyo kintu, kuba yarashatse cyonyine nicyo kintu gituma uvuga ati ntacyo, ntaho twaba tugihuriye. Ariko kuba mwiza ho, kuba yari ameze neza, nta kibazo. Umu ex wawe yarashatse? Yarashatse. Ukaba ukiri imanzi? Abakobwa se ko abakobwa erega ibintu byabo birihuta man, ntabwo ari kimwe natwe. Yarashatse. Ikindi kibazo, utabeshye, wari indobo zingahe? Ah, indobo? Ni abakobwa bangahe bagukatiye? Kantekereze. Nariye indobo ebyiri. Indobo ebyiri, byari byagenze gute? Duhe kuri story y'umunsi bagutera indobo. Umunsi bantera indobo, umukobwa ngiye natese akantera indobo, ni umukobwa nyine ngiye nyine naramutese nyine tu, ndamutereta, ndamugigira umubebe nyine, akajya akomeza ngigira, urumva? Noneho ngiye bisa kugera nyine, ewa nacika intege, ndafatisha undi nabo badahamba. Hari umukobwa wari urahagarara akubwira ngo ngenda kwanze cyangwa sinakwemera? Avuga ngo aranyanze se? Oya. Wapi nyine, si ubwo, ndakeka se ubu nibwo buryo babinyuzamo. Ariko hari ukuntu akugigizayo akabatisha ngo ntabwo bizakunda kabisa, ukabona ko ugacika intege. Akaba ati ngo nayiriye kabisa. Kubera icyo ucika intege hakiri kare? Eh? Kubera icyo ucika intege hakiri kare? Ku mukobwa we gucika intege aba ari vuba vuba. Aba ari vuba Hari umukobwa vuba, mwakundana ukaza ugacika, ukaza wumva ntabwo mwagendana mu nzira, ntiwamwereka abajama bawe? Mukundanye ukaza wumva wowe ntiwamwereka abajama bawe? Nawe. Ntawe? Nta mukobwa murakundana ku buryo utamwereka abajama wowe? Iyo uterese uba uri feeling yo kumwereka abajama bawe? Bien. Uheruka gutereta ryari? Mperuka gutereta, kanombe nkiri ku ishuri. Ukiri ku ishuri? Kandi mu kanya kashize wambwiye ko uheruka gutereta uri primaire. Hoya. Njyewe ibyo nakubwiraga byo muri primaire ni babandi nyine twakundanye. Muratandukana, baba ba ex bawe. Hanyuma ubu uheruka gutereta uri muri segonderi, ubu muri kumwe. Uheruka gutereta uri muri segonderi, ubu muri kumwe. Biramfasha. Kandi mu gisubizo wansubije kare wamwe ngo nta chérie ugira, bisobanuye ko harimo kubeshya. Oya, ngewe twavuze ko ari ukubwizanya ukuri, ariko ntiwambeshye kuko hari utuntu turi buze kugenda tugufatisha, tukagenda tugufata gake gake. Bisobanuye ko na yanda mu mwanya uri buze, yanda ushobora kuza nawe kuza kumenya. Urumva, noneho hari uwo wowe wasubije, urumva uramusubiza ngo ari kugukomeretsa. Urumva, yarakubajije ku bintu by'indobo, hanyuma ahita akubwira ngo zivuge man, ariko indobo zo wanazitubwiye, indobo zo waraziriye, ugira indobo ebyiri, ugira aba ex batatu, hanyuma uza no kutubwira ko utagira chérie, ariko tuza kumenya ko ubu ngubu mufite wishe ahantu pembeni, nuko nta muhanzi ngo ubyemera. Hey! Ni abakobwa bangahe wakunze ugatinya kubibabwira? Abakobwa nakunze? Ugatinya kubibabwira. Abakobwa nakunze ngatinya kubibabwira n'abakobwa bangahera gusa, sinkabanera ni bane. Niki cyatumye ubakunda? Niki cyatumye ubakunda, hanyuma niki cyatumye ugira ubwoba? Sha nyine njye icyatumye mbakunda ni uko nyine bari beza cyane wana. Bari beza cyane. Cyane. Wowe wumva bahuye n'ibyifuzo byawe, ariko uravuga ati ntabwo abakobwa beza gutya nabwo nababwira ko mbakunda. Nyine naratinyemo kubibabwira. Icyo gihe ariko, ariko ubu ngubu ntabwo nabatinya kabisa. Niki kikongoza? Niki kikongoza? Se nuko nakuze man. Warakuze. Ubu ngubu ntawe watinya? Ntabwo namutinya. Cyangwa ukoresha fame? Hoya, hapana fame, njye ndakuze nyine ugereranyije n'icyo gihe n'ubu ngubu, narakuze nyine. Hari nka ryari icyo gihe? Hari nko muri 2022. 2022 niho wita kera? Ubu ngubu hagati y'imyaka 3 iciyemo uri kumva ari kera? Ewane. Ku buryo ubu noneho wamwiyamina ukamubwira ati indobo nishaka ngiye 20, ariko noneho ndakubwira. Bien. Ubu ntabwo wagira. Reka reka. Ukunda umukobwa umeze gute? Umukobwa nkunda rero buriya ubu se namavuga gute? Si nyine umukobwa nyine urimo muremure mo gakeya. Ugusumba? Ntabwo nyine utansumba. Kuri mugufi? Ako nubwo Kuri mugufi. Si ubundi mugufi y'amana. Ubwo ushatse umukobwa utagusumba ubwo yaba areshya ute? Ubwo nubwo nabuze tureshye. Mureshye. Tureshye cyangwa nansumba nsumba nk'akantu kareshye nk'ahangaha gutya. Ansumbisha agasatsi gusa. Ateye gute ku mubiri bisanzwe? Physically. Physically. Nyine ateye neza amana, afite kada nyine kari mu nda zero, urumva, utuntu tw'utunyasha ukuntu, nk'agatunguru muri make. Ko numva uzamwiremera? Ko numva uzamwiremera? Hano hanze barapakiye n'inka soya. Ntabwo ari abawe. Oya, gute se atari abanjye? Abagore bose aba ari ab'abagabo. Nabo abagabo, abagore bose. Abagabo kandi nanjye Nawe urimo. ndi umugabo. Uriya se uriya muri kumwe wehe ntago yujuje ibyo byose bisabwa? Arabyujuje. Kandi wavuze ko ntawe ufite. Ndagushimiye rero, kandi nanone mbashimiye ko mwadukurikiye, mbashimiye mukande subscribe kuri Maneri Entertainment. Nitwa Mr Bean, iyo utarengejeho promoter ntago riba ryuzuye. Avoid and play.